Reka twongere tubasuhuze bakunzi b'Urumuri TV bari hirya no hino, Imana ibahe umugisha. Tubasuhuze nitwa abari kumwe Azarias. Mwakibaza ngo uyu munsi ni iki tugiye kuvugaho? Mwabibonye nk'uko twashyize kuri titre hejuru. Hari abantu benshi bafungiye muri gereza irangaye ariko banze kuyivamo. Baboheshejwe ikiziriko bashobora kwibohora ariko banze kukivaho. Mwakibaza muti bimeze bite? Hari abantu benshi bari mu bubata banze kubuvamo, babugumyemo kandi bafite uburenganzira bwo kubureka rwose ariko babugumyeho. Ne benshi muri kumva ari inshoberamahanga ariko muraza gusanga abantu benshi bibariho. Ntabwo ari abantu basanzwe gusa, harimo abakomeye, harimo aboroheje, harimo abiyita abanyamasengesho, harimo n'abari bo ariko bamaze kononekara ku buryo kubivamo bigoye cyane. Hari abari mu bubata bw'ubusambanyi byananiranye ko babuvamo, nyamara bafite uburenganzira bwo kuba babuvamo. Hari abari mu bubata bw'ubusinzi, bakaba ari abasinzi mu buryo bwo kunywa ibisindisha cyangwa ibiyobyabwenge, bakabibamo, bakaba barabigize ibanga badashaka ko abantu babyumva, ariko bari muri ubwo bubata nabo banze kubivamo. Navuga ko banze kubivamo kubera ko bafite uburenganzira bwo kubirekura, ariko banze kubirekura. Hari n'ikindi kintu gikomeye cyane kijyanye na betting cyangwa se imikino y'amahirwe cyangwa se urusimbi. Ibyo bintu nabyo byamaze kubata abantu benshi cyane ku buryo kubireka usanga babibitse imbere mu ikoti, inyuma bagaragara neza, nyamara birabajomba umunsi ku munsi, imitima yabo yabaye ibisenzegeri. Abo bantu basenzekaye cyangwa bibisenzegeri turabafite mu nsengero, bicara mu rusengero bakavuga yuko baje gusenga ariko bicaranye igikomere bari kuvira mu imbere. Uyu munsi mfite urugero rw'icyatumye nzaniye inkuru, rw'ikintu cyambabaje cyane cyatumye mvuga nti reka nze nkore iyi nkuru nyibwira abantu, kuko burya n'umugisha umuntu abagize wo kugira abantu benshi yarukora bakava mu rwobo bari bagiye kurugwamo. Ni inkuru ngiye kubasomera ngufiya y'umuntu wagize ikibazo niko nabyita, kugeza ubwo yavuze ngo arifuza kwiyahura. Ibaze nawe aho umuntu ageraho avuga yuko ashaka kwiyahura. Reka nkoresha amagambo amwe yanditse hano avuga ngo mbashije kuvuga ibyambayeho, umuntu yanjyanye mu rusimbi, none mbaye umugome mu bantu, ndumva icyaruta nakiyahura, kuko niyo mpamvu nje kubasaba inama, ndabona ntakiri umuntu, ndabireka, nyamara ejo bikongera bikagaruka. Wakibaza ngo ni kuki umuntu abireka ariko ejo bikongera bikagaruka? Nuko araboshye, ni cya kiziriko navugaga, ariko abantu benshi baraboshye banze kuva kuri icyo kiziriko. Reka tubinyuremo. Twavuze yuko tuvuga ku kibazo cy'ubusambanyi, tukavuga ku kibazo kijyanye no kunywa ibisindisha, tukavuga no ku kibazo kijyanye no gukina imikino y'amahirwe cyangwa se iyo bita imikino y'amahirwe cyangwa se urusimbi. Kuri iki kijyanye rero, reka duhere kuri iki kijyanye n'ubusambanyi. Iki ni icyorezo gikomeye cyane kiri mu ngo, kiri mu rubyiruko, kiri mu kazi, kiri ahantu henshi hatandukanye. Abantu bafite iyo virusi barayigumanye kandi barumva nta nicyo bibabwiye, barabimenyereye nyine, bumvisha ari ibintu bisanzwe. Nawe uri kunyumva, hari abo wabuze cyangwa nawe bikuriho,
ukaba uzi yuko hari abantu bafite igikomere bari kuvira imbere, nyamara icyo kintu banze kukireka. Cyaha iki kiyobyabwenge cy'ubusambanyi kiragenda kikamunga umuntu, yabukora akaba ari nubwo bukorana n'umuntu bakabihishira, ejo bakongera bikaba nk'akazi. Ariko kibazo ni cya kiziriko banze kuvaho, ni ya gereza bafungiyemo irangaye ariko banze kuvamo. Nta mutekano bagira, iyo bicaye nta mutekano baba bafite. Iyo bumvishe ikintu kibaganisha guhura n'Imana, nta mutekano baba bafite. Ariko ndabagira inama yuko namwe mwava muri iyo gereza. Gereza irarangaye, va mu busambanyi, ntacyo uri bubi. Gereza irarangaye, va mu buhehesi. Urabona umugabo w'abandi ukamwifuza, urabona umugore w'abandi ukamwifuza, kubera yuko hari abadayimoni baguhagaze imbere bakomeza kukwereka ngo reba biriya, nyamara ntibakwereka ibyiza, bakwereka ibikuruha mu rwobo. Ariko ubitekerezeho. Hari abandi babohe muri gereza y'ibiyobyabwenge, harimo ibisindisha bitandukanye, bimwe bagiye babibatiza amazina. Ariko birashoboka yuko umuntu yabivamo, birashoboka yuko wabireka. Bamwe bagiye batwandikaho amazina, batubatiza utuntu tuzina muzi, bagenda batwita. Ariko birashoboka yuko nawe urabizi yuko ibyo bintu bibangamiye umuryango. Ibaze iyi gereza Satani afungiramo abantu, wabona amafaranga, uri umugabo ukumva nta kindi uri bukore mbere na mbere uri bubanze kujya gusambana. Ukumva uri umusore nta kindi uri bubanze usibye kujya mu bagore. Ukumva nta kindi uri bubanze usibye kujya kugura ka kayobyabwenge kakubase. Utekereza yuko ari Imana ibigushyiramo se? Niba bigushyira mu gihombo, utekereza yuko bikuganisha he? Nawe ubitekerezeho, urebe iyo gereza ufungiye mirarangaye, nanone wafata umwanzuro ukavuga ngo reka mbireke. Reka tuvuge kandi kuri iyi gereza abantu bafungiyemo, iyi gereza ijyanye n'urusimbi. Hari n'abarukina bwacya bakajya muri korali bakajya kuririmba. Hari n'abarukina bwacya mu gitondo bagahagarara imbere y'abantu ngo bari kubagira inama babayobozi mu buryo runaka. Nawe uriyizi, nawe uzi yuko icyo kibazo kikuriho kandi wanze kukivaho. Ariko birashoboka yuko uyu munsi wavuga ngo iki kintu reka ngifateho umwanzuro. Mushobora kuza kwandika muri comment mukatubwira ibi bintu murabibona, ibi bintu bimeze gute, ko mbona ari icyorezo gikomeye. Niba umuntu ageraho avuga ngo byarananiye kugeza ubwo nakiyambura ubuzima ngapfa, ni iki kikubohera aho hantu hatuma wiyahura kandi ufite umudendezo wakujyana ahantu waba utekanye? Ntabwo tubirangirije, tuzabigarukaho. Ndabashimiye, tekereze yuko mugiye gufata umwanzuro, kandi mbasabire ku Mana kugira ngo ibashyigikire mufate umwanzuro mwiza. Nitwa bari kumwe Azarias.